Se mukomeje gutega amatwi ndetse n'amaso yanyu gahunda za BTN TV tukaba twarije twavuye mu makuru tujya mu ncamake tukaba twinjiye muri Sports Zone nyirizina ikiganiro mukurikira kuva kwa mbere wa gatanu saa 7 kugera saa 8 cyo kimwe no kwa gatandatu kugera ku isa saa 3 kugera saa 5 ngo rero urumva ko gatatu ari special Sports Zone kugera ko nicyo kiganiro cya sport kimara amasaha menshi hano kuri BTN TV ngo rero tukomeje kubasuza bari mu ntara y'amajyepfo majyaruguru y'urasirazuba y'irengera zuba nabari hanze y'u Rwanda badukurikiye munyuze kuri platforms zacu rero komeze mudukurikire mushobora guca kuri Twitter tuba turiho kabisa ni BTN TV Rwanda mudukurikire mu nashare cyangwa se muna kandi retweet kugira ngo nabagenzi banyu kugira ngo bakomeze kumenya ibiri kujya mbere kuri YouTube tuba turiho kabisa ibintu bimeze neza cyane mujyeho naho BTN TV Rwanda hanyuma ayo makuru nakomeze kubacika twaje muri sports zone rero ni ngiye mihigo Saddam ndi kumwe na mugenzi wanjye Serge Kayitare Nsabimana Kayitare Nsabimana Serge bimeze bite se meze neza cyane ibintu ni wane hanyuma se ngo intangiriro z'umwaka bimeze bite eh bana bimwe mu bintu birimo biragenda binshimisha n'uburyo ndi kugenda ntangira umwaka gake gake rwose Imana igende iyo ntambutse umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu geze wa gatatu waratambutse geze kwa kane na urimo ehehe dore ngugezemo hagati neza ndengeje isaha y'iminota 3 cyane ku isaha ku munsi wa kane ubu ngubu ndimo ndagenda nzamo neza rero sasa so ubwo rero ukigezweho none ni ugukora akazi kazi ni kazi bya bindi nivuye inyuma gukora akazi utizigama nta kwizigama ubu ngubu mwanya wose ngiye kuba icyo bita umurimo amaboko nyakwigendera Jay Polly atarapfa n'uwajyaga ajya kuri stage agahita avuga ngo umurimo mwinshi kandi unoze mwinshi kandi unoze niyo ntego kabisa so tuba turi kumwe n'abafite ibikorwa bitandukanye rero barimo Gorilla Games kabisa urabizi ko ikiganiro mbere yuko gitangira kubera ko amashampiyona yaraje dutangira na Gorilla Games tubahereza ama odds cyangwa se ibikubo by'imikino hirya no hino ku isi uko bihagaze wamenya ko ubu ngubu muri gonde ya betvirida ushobora gufata amafaranga 200 ugashyira kuri konti ya Gorilla Games ukaba wabetinga match imwe hajya uvuga mu buryo bwinshi ugiye mvuga opusiyo nyinshi zishoboka opusiyo y'imikinyarwanda ubundi ni amahitamo amahitamo menshi ashoboka ubwo rero nk'ubu ngubu ufashe amafaranga 200 ushobora kuvuga uti urugero nk'ikipe ya Inter City irakira Barcelona muri Copa del Rey mu gihugu cya Espagne ukavuga uti Barcelona iranyagira umuntu ibitego byinshi murumva ati ariko ikipe ya Inter City iraza kwikamufura iterekamo igitego na kimwe cyonyine ukavuga uti ikipe ya Inter City kubera imbaraga nke ifite iraza gutereba koruneri ziri hejuru y'eshanu ukavuga uti ikipe ya Barcelona ati rwose uyu munsi umuntu bita Robert Lewandowski ntago abanzaho ntago ari buze kubanza ntago ari bukine imatch ukavuga ati nimba atari buze no kubanzamo ukavuga ati wenda Dembele ubwo ari buze no kujya mu kibuga arabona igitego ariko abona n'ikarita y'umutuku cyangwa se kubona ikarita ubwo rero ubwo buryo ushobora gukora ku mafaranga 200 ukaba rero wabikora hamwe na Gorilla Games niba utari yandikisha akana akanyenyeri 8 7 8 akadirishya uyandikisha ukurikiza amabwiriza cyangwa uce kuri wayeshafite akadomo play Gorilla Games akadomo com ibintu bigenda neza cyane ubu ngubu match ya Inter City gutsinda Barcelona kwa Inter City ikubiye 21 mu gikipe FC Barcelona ikubiye 1.99 ubwo ni 1.09 gutsinda Inter City kunganya kwabyo ni 9.10 ah Barcelona aho kandi wakandi wabona ugakipe gakuyemo umuntu eh aho yabiragoye ubwo rero ku zindi match ni match ya Inter Milan ubwo ni muri Serie A Inter Milan irakira Napoli sa 3:45 gutsinda kwa Inter ni 2:41 dore ubwo noneho odds nziza ziryoshye gutsinda kwa Inter Inter gutsinda Napoli ni 2:41 hanyuma na Napoli gatuna gutsinda urumva ubwo ni 2:41 aha
Angele kandi mbaye shwa dis. Actually se i match Inter na Napoli na Crystal Palace na Tottenham. Izo turi kuvuga twaza kuzishyiraho natwe tukareba. Ejo tukazaba dutanga ubuhamya. Ikipe ya Tottenham uretse gato ikipe ya Tottenham. Tottenham kwa Crystal Palace. Bentakuru ntawe uhari. Iyo ni Mediane. Bisuma ntawe uhari. Iyo ni Mediane. Attack. Richardson ntawe uhari. Urukumva na Kruzevisk. Crystal Palace. Marcus ntawe uhari. Sibyo? Yego. John Stone ntawe uhari. John Stone zintawe. Ferguson ntawe uhari. John Stone ntawe uhari byo ntawe uhari hamwe n'uwitwa Mitchell ariko Mitchell afite amakarita Mitchell afite ikarita y'umutuku na Bisuma afite ikarita afite amakarita atatu y'imihondo kwa Patrick Vieira ntabwo Tottenham ihava byarangiye hano hantu mugende muri Gorilla Games mu munagi w'ubwatsi hano hantu uzi ukuntu ibintu bimeze ndaza nkubwira ukuntu ibintu bimeze hano hano hantu ikipe ya Tottenham iragayika hano hantu ikipe ya Tottenham ntiributsinde kuko n'uwo mikino itanu iheruka ntabwo Tottenham iratsinda kwa Crystal Palace ubwo rero abantu umukino uheruka wabere kwa Crystal Palace warangiye ikipe ya Crystal Palace itsinze ibitego bitatu ku busa bwa Tottenham yego ariko Tottenham yongeye itsinda Palace nayo bitatu ku hano hantu ahubwo hano hantu ahubwo natwe turakijije tuzajya tubabwira ukuntu bimeze nahise mbibona izi match ebyiri izi match ebyiri niko bimeze ubwo rero muhamagare 0 7 8 3 8 3 09 hariya muri Gorilla Games mu gihe waba ugize ikindi kibazo cyangwa se utezwe cyangwa ugize imbogamizi ubwo rero ni Gorilla Games aho ngo rero gahunda ya Bet Builder iyo irakomeza ku ma championa atandukanye ku mugabane w'i Burayi ndetse no muri Aziya ubundi ko tayari Aziya no muri Aziya championa irakomeza yitwa ira championa igiye kugikurikirwa live kuri ubu n'uko tuko tuyireba nta no kuri gatuma turajya he kuri abagabo muri Afrika ye bise ngo turayireba gute eh muri Afrika ifu bari bayise bayifata direct byarangiye so ubwo rero CR7 we CR7 ryo kora gashya reka tujye kuri J ya sana yo mu gakombe kabisa ibiri gucima kariye no mu Rwanda yewe ya pome yarandyo hanye nduru zaravuze iya mango nyibuze ubwo yo ryo tukabisubika uzo no muze pass buryo kundi icunga pass icunga bavuga ati rwose ubuzima nubu Yiji kandi twavuze ko tuzayirisha cya kiboro na cya kindi. Ako kwa gatanu. Kwa gatanu tuzakora gashya. Kwa gatanu tuzabiga. Uru mwana yambwiye ati muri karitsi arambwiye ati uzi gufata ji ya sano kayirisha irindaza. Atuzabikore wowe. None we ntabwo uzi kwirisha. Akandi kantu agasinaks kamwe ka hano mu Rwanda. Eh. Ntabwo uzi none wo kwirisha. Ka kandi wamamaza se? Eh. Kara kantu. Ayeyeyeyeyeye. Biba biteye ubwoba. Amanye. Ha. Ako irindaza ubwo ngo ni amateka nanjye barabimbwiye. Nyamara muze bucyana yakoze mu ngata kabisa reba ibyifuzo by'abanyarwanda asanga iji rwose yari cyane ako ngiye iji najyaga nyibona urukumva iji ngo nije muri botique nkumva umwana wese arimo aravuga ati ndashaka iji arahita iji ya sana eh abantu benshi nako bavuga urukumva abantu bose babona ari kwa kaji ya sana iji ya sana iji ya sana hanjye mbwira umugabo wakoraga mbwira umugabo wakoraga ubuke hagatanu tuzigaragaze tuyirisha indazi tubona niko gahunda zimeze ubundi mbwira umuntu wakoraga muri ntuza muri botique yitwa Rambere ntaga mvuye kwigurira kari indazi ka mu gitondo n'agatari ko mpana ji ya sana birwo bavuga ubundi hagatanu tuzarisha ji ya sana tubabwira live uko bimeze tuzabibwirira musibejo yende shaka kuzabikora live rwose live musibejo kandi tuzabikora hagatanu tugomba kubikora tugomba kwirisha indazi rimeze fresh tukumva ese koko abana uburyohe barabudutanze ariko ikiri kiza gihari iyi jina gwemera umwana gusa oya ni abantu bakuru n'umuntu mukuru ahubwo abantu bakuru no baryohe kurusha abana amaze kubibona ubwo rero ni gutyo gahunda zifashe amafaranga ni litiro 250 ushaka kurangura rero hamagara kuri za nimero ziri kuri ekara yawe ibintu bigende neza cyane bayita Savier Dimang niyo mba ndi kunywa kabisa mvuga ibimeze bite Savir Dipom hano izarangira ku itariki 23 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2023 ubwo ni muri uno mwaka yakozwe ku itariki 27 haciyemo iminsi itandatu irindwi imaze icyumweru kirashira uno munsi ikozwe iteganyijwe kuzamara umwaka wose izarenzaho umunsi umwe urumva ko mungiye ndimo neza 367 izamara iminsi 367 izagira anniversaire tariki 26 z'ukwa 12 27 nibwo izabifite anniversaire rwose izaba yujuje umwaka
ubwo ni gutyo gahunda zifashe mbere yuko rero dupfundikira ibyo turi buze kutuganira mu Rwanda tuzaza kuganira kuri gahunda ya Jibrin Akukine Hakizimana Muhajiri kuri gahunda zabo zo kwabagurwa kipe ya Kigali niko yatanye n'imyitozo by the way hanyuma tuze kujya ku makipe yamaze guhitamo urabizi ko stade ya Kigali igiye kuvugururwa kugira ngo izakire abarigent bazaza muri kongere ya FIFA mu kwa gatatu ubwo rero amakipe yamaze bamaze kwigabanya ama stade bazajya bakiniraho ariko kipe ya Pele n'ikipe ya Police ndetse na Rayon Sport ni zira cyuze ingo zizakinira cyangwa ni mapinduzi Cup Simba yarayigayitse cyo kimwe naza zibura amanota uyu munsi rero yanginaga Simba nyuma yuko ifashe Robert Bose yari muri stade y'Inweraji aka Robert yazabasha umva abatanzania y'Inweraji zasa na hari NBC Premier League bazabona bagiye kubona akazi bumira urumva hanyuma rero KMKM irakina na Yanga mu kanya ejo bazakina Simbizaga ku mukibwa ikina na KFZ Championnat ya Kenya bagarutse umunsi wa karindwi ubu bari mu kibuga tena abandi championnat batangiye bibuka Pele ubwo nibaza ko natwe nigaruka siyo gahunda zo abyizeye sera bazaba barabyigiye ubwo rero hari mu gihugu cya Kenya bari kwibuka Pele mbere yuko match itangira hanyuma hari n'umutaramo wabo witwa Odiambo witabye Imana munsi ishize bari kubikora icyarimwe ako se ikibazo cy'amatsiko kuri iki championnat ya Tanzania ubu Simba ntigiye ntivuyemo cyaza kintu retu kubera muri Simba Pinduzi Cup ari gukina Cup ni match bamaze gukina match ejo bazakina ejo bazakina ni igikombe kiri open amakipe yo muri Zanzibar akina mu nayo muri Tanzania ndetse na abanyine mu Burundi irimo e Grenoir irimo yo mu Burundi nayo irimo hanyuma yo mu Burundi nayo baganda bange ore muravuga kuri championnat ya Kenya harya bari ku musoka rindi championnat ya Kenya ku musoka rindi ariko baratangira bibuka Pele na Odiambo hanyuma baganda bange ejo baniganye na Sudani 2-2 hari ya muri Tunisia match on car ako nibyo bitegure kare baganda bange bari kwitegura imikino ya CHAN Cristiano Ronaldo yerekana nk'umwami hari ya Iliad kabisa turaza kubigarukaho tuze kuba tureba English Premier League GP Arsenal yawe nta kitakoze ni mugoro ako nta kitumva nkubwira ah baba haramutsagize ikipe ya Arsenal gakina hanyuka igakina uko Newcastle yakini match kuri cyo nibazayishobora bakoze ubushakashatsi basanga match ngo umupira wamaze minota 47 gutembera mu kibuga minota 47 niba se muri 12 utembera bongeza itandatu uvuga ngo tujye bitatanduje umupira nyine uri mu bantu bari gukira ntabwo byafashe minota 47 irindwi ngo abagugure kuri mu birere Ako bakinaga ku munsi w'ejo Chelsea na Man City ku match na kayirebye nubwo sibengira ibitotsi ku munsi w'ejo Chelsea na Man City Premier match ni umuntu yakabaye areye kuko iki oya nge nta nibyo kungira nta nibyo kungira ngo niyo umuntu yakabaye areye niyo ngo kise Premier League ya umuntu yakayirebye nta segonda ni mu Premier League se yo Nottingham yo na Bournemouth mafuko bari umuriro akuzi match ni genda ndi kumwe n'umukobwa ari mugazwa turi kurebana match namusanze aho ndi kurebana match umva se umusanze ari kurebana match n'umuntu wari bazanye aravuga ati se uyu mukiri muri kureba nuwahe tunga ati no mu Bwongereza ngo nubwa mbere ndebye umupira w'amaguru ariko ngo umupira uraryoshye ku rwego ruri hejuru nawe yari yaryoshye match ni Newcastle na Arsenal yari umuriro bavuga ko ariko uzi ko match yagiye kurangira umuntu wese akiruhutsa abantu bakavuga ati ahwe ubwo rero ako Arsenal bayibye ni Berg rwose iri joro bakinye imikino itatu gusa ariko umutaramu bita Giannis Antetokounmpo atsina amanota 55 ako uzi ko uburozi ko mu muryango wo kwa Antetokounmpo bose batwaye ligue ni batatu bose batwaye ligue umutaramu ariko afite imbaraga nyinshi cyane n'umugereki n'umugereki mu Greece ariko ubundi n'umukameroni iyo n'umunyayi afite amakuru muri kameroni umunsi barakina match ubwatsi ni nyinshi koko baje noneho sasa reka rero twikurikira ubutumwa bwa Intracoffee ndetse na Sofarite tugaruke mu kanya dukomeza n'amakuru yacu y'uyu munsi Flash bakuzana ikirungo kitwa Intracoffee kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga Intracoffee iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Sofa Light Business
abahanga mu gukora ibikoresho byo mu rubaho bizahora ku mutima w'ubitunze n'ubibonye. Mwe banyamahoteli na apartment namwe bandi mushaka guha agaciro aho mutuye naho mukorera, Sofa Light Business iragwere ku busirimu bukwiye wawe. Baraguha urugi rubaje mu rubaho rutagira uko rusa kandi muri design wifuza. Bagukorera igikoni kigezweho n'ibindi bikoresho bikoze mu cyuma cyangwa mu rubaho, bimwe biramba n'umurimbo bikaguhesha ishema mu bandi. Sofa Light Business ni ku kinamba kukarompwe kari ku muhanda ujya Kacyiru n'ujya Itexirwa aharebana na station ya essence, icyapa cyayo kiriranga Sofa Light Business, World of Furniture. Yes, twagarutse rero muri Sport Zone nyirizina yacu uyu wa gatatu, ko twaganiraga rero twagaraga incamake zo tujye kugenda tugarukaho. Reka mbabwire ko mu Rwanda nta kindi gihari usibye amakipe ari gushaka abakinnyi azakoresha muri returu anagenda anagaruka mu myitozo. Urabizi ko urabizi ko nka Rayon Sports iragaruka uyu munsi, ayisigaye no yatangiye. Rayon Sports iragenda mu kanya saa 8 rero batangira imyitozo mu Nzove. Ayisigaye uyu munsi bakoze gym, urumva ko bari gukubita gym nk'iminsi 3 cyangwa 2 rero ko bajya mu kibuga batangire bakore byoroheje, kubera ko buri kiruhuko kiba cyaratumye benshi banahindura état de vie cyangwa se buryo bababayeho. Ariko muri uko icyo bita dirisha dogo cyangwa se window ntoya cyangwa se akadirisha gato kuguriramo cyangwa se babyita ni shot window y'Abongereza siko bavuga, shot window cyangwa se akagahe ko kongeramo abakinnyi ngo mureke mwarangiza sezo amahoro. Transferi abari kuvugwa cyane, umuntu bita Jibrin Akoki n'umuntu bita Moro w'ibyararangiye, hanyuma witwa Jibrin Akoki urabizi ko ikipe ya Kiyovu niyo yavuzwe. Wowe wanabimbiye kera njyewe, ubundi yari akubwiraga kera rwose ikintu ngumuse, ubundi subona ko akuko agiye kujya muri ubundi nari kuvuga ko agomba kujya muri AS Kigali cyangwa muri Kiyovu Sport. Jibrin Akoki Abubakar Kiyovu Sport cyangwa AS Kigali, umwe muri bo. Kubwira undi muntu ugomba guhita ava mu ikipe ya mukuru mwaka utaha, Sebwato Nicolas Sebwato agomba guhita ava mu rwose agashaka Sebwato amasezerano yari yarabarangiye. Na Jibrin asigaje 6 none Sebwato uri amasezerano yarabarangiye, urumva umuzamu ntabwo ari bugorane. We araryaje none umugande. Hanyuma rero uyu musaza Jibrin Akoki ushize wambwira ko Kiyovu ariyo yamubanje, niyo yamushakaga pe, yaramwifuje. Ikibazo cyabayeho ni ikibazo kucyoza Kiyovu Sport yagize ni ikingiki, ni ikibazo cya Juvenal. Ntabwo yabaye serie muri di nyine, Juvenal akomeje kuvuga ngo ndagiye ndagarutse, abayovu bahugiye muri ibyo ngibyo, abayovu bahugiye mu bintu byo kuvuga ngo ndagiye ndagarutse ndeguye, birangira n'ubundi noneho avuze ati ndagiye, niba mutamuhaye kampani Kiyovu ndagiye. Urikumva abayovu bahugiye muri ibyo ngibyo, mu gihe AS Kigali yo ubuyobozi bwayo ntibujya bupfa guhindagura ibintu byayo n'umutoza wabo akenshi, kugira ngo zarebe igihe Eric yamaze muri AS Kigali bororo babitekere. Iyo ubundi itariki yagezeho isoko ry'igura n'igurisha, bo nta kintu babitekereza nyine iryo soko rero. Buriya ni kimwe muri AS Kigali guhatana mu kinindi kipe, ukuye mu APRFC na polisi. Iyo haje aramutse hajemo kandi kavuyeho kuvuga ngo hari undi mukinnyi ushaka kugurwa cyangwa se ugiye kugenda urangije amasezerano, usanga AS Kigali yakubuye. Ni icyo cyose cyabayeho kuri Kiyovu, Kiyovu mu gutinda kwa AS Kigali nayijyayo. Amakuru ni herewe n'umuntu muri mukura ku mugoroba rwose mu masaha 3:30 saa 4 yambwiye ati nabane se Akoki katazi Kigali. Arambwiye ati rero Akoki arashaka ikinyoma mukura, ati kandi mukuru irashaka amafaranga yuzuye, ntabwo ishaka ibice. AS Kigali ntayatanga, AS Kigali ishobora kuyatanga. Urumva ngo bisigaje ko AS Kigali yafata imbumbe ikayajyana. Ariko n'umuntu witwa Juvenal akavuga ati ngaraza mu Rwanda ku wa kane, mu ijoro ryo ku wa kane, ngo umukinnyi wese afite ideni muri Kiyovu araribona ku wa gatanu mu gitondo, ngahita bagurira Kuki, ngahita azinga utwe twose yajya muri kampani. Namara kubagurira Kuki, ngo araza ngo yishyure amadeni yose abagurira Kuki. Umukinnyi wese wa Kiyovu uzi ko Juvenal muri igiceri cy'icumi arakimuhoteleze ku wa gatanu, Frodo arambabaje narangize amuri mangaheza. Ndi kuvuga Frodo ntazongera kukijyamo kubera Akokira amejyane na Akokina Bedi na Picu. Akokira gashobora no guca mu mana, nta byo ngibyo ruyo zagiye cyangwa Abedi akamukini akajya kina mediane niyo ya batatu akucya akajya ku icumi. Rega mundi kirega ngumbwire sibyo, nubwo tuvuga ngo Frodoire, nubwo tuvuga Frodoire umunsi ku munsi, ni umukinnyi mwiza uri kuzamuka. Ariko ikipe ya Kiyovu Sport n'abakinnyi batatu, byanga cyangwa ubyemeye, n'abakinnyi batatu niba ari Abarundi babiri na Serumugu, nabo nyine nibo bakinnyi batuma Kiyovu Sport itsinda umunsi ku munsi. Akoki namuka akinnyi imbere bari Abarundi babiri. Ngo igikombe ni cya pere cyangwa AS Kigali Goforo araba
agiye benshi Frodo arabungiye inama namujye nuko nawe yakwicira ku ruhande akajya guhangana naho ako Frodo akina no kuri attack azi gukina attack azi gukina kuri attack asuri kumuza yakwicina kuri attack yakwicina kuri attack ko Frodo ari nareba na mutozi cy'ambere cyo ntiyahindutse ariko kimwe nuko kuko ashobora kuza gafloping Ah, amaze imyaka ibiri muri shampiyona kandi ameze ikiza cy'uno mukinyi se uje zumva se ibyo match kuko nako yavunitse uyu mukinyi ntavuna agira kandi muri duel abarimo uyu mukinyi adakinye ahubwo nimba nimba kivuba ashaka igikombe uyu mukinyi akina imbere yabo suko Frodo ari umukinyi mwiza n'umukinyi mwiza cyane pe ariko se ushobora gukina kane kane kabira muri Frodo arakakijya nyine Frodo ari ndumva kukiburamo byagorana ariko se Frodo ari kukiburamo ako kaciye ku Rwanda byabiha akukibwo ngiye muzi mubona neza ari mu mpande rwayo kina neza yirukanka kunirukanyije ape nta kurazi yari kwicume cyangwa kina 47 cyangwa 411 cyangwa se kumugana gakino we uhagufuze gutyo 47 cyangwa 411 bwo byakunda bya system ya GG ahubwo byakunda nta muntu wacika cyo ako system ni iyo eh ya system ya GG akajya kira meze GG yawe n'umuntu gusimbura ni ibintu yamenyereye akaza asimbura Frodoari cyangwa se akadahirana na prime So hanyuma rero ubwo ni ya Kigali ariko bavuga ko ishaka na muhajiri nubwo ikipe ya polisi iri kwirusha amahirwe yo kuba yamwegukana Hakizimana ari Kigali ariko Hakizimana twamutumiye vuba akatuganiriza Hakizimana si wapfa kumubona n'ubiruhuko nyine tugize nk'amahirwe tukamubona rwose yatuganiriza nyine umaca kuzashaka ikiganiro cy'abakinnyi babiri muhajiri na Manzi ahubwo Manzi barabantu bazibyagenze barabantu babiri oya ndeba nka muhajiri inshuro amaze kujya hanze wazibara aho uzacunge muhajiri agiye yagiye hanze haruna aragaruka ya haruna yagiye nimba gahita agaruka sinzi ni ubizi ariko barakunda kuroza ngo akuzi ko ari byo umwe yagiye undaragaruka akuzi ko ari byo mana roko ako nyine giye muhajiri yagiye undaragaruka giye muhajiri nubundi cyari umupira muhajiri azi ntako yakwiye kuba yagaruka mu kigihugu aje gukora iki kwiye Ayozamba Kigali cyaka nimaje kuyoza igiti yagahita yigurira imidugu. Mwagira ndamwemera. Ufite umwaka umwe miliyoni 15 gatatu. Ari njye kukubwira ati ndaho kubita 6. Atarato ramu muntu na miliyoni 8 cyantazuma. Eh. Ubwo rero bavuga ku kipe ya polisi. Ubwo umuntu ukumpamagara ubu ngubu. Uyu ni Desire. Desire. Ko muri gare. Gare ya. Hano ruguru downtown ya radio. Eh, arashaka iki se? Ufite kumpamagara izi saha koko. Ababizi ko ndi mu kiganiro. Mwagira rero ni kipe kivuye nazire mu gobo bayi bata amakipe atatu. Mugiye Ice Kigali yabifi akukiye. Mwagira icyo VGM. Irimo yinazemo kandi bwo nagomba kumubaha. Umwango akukiye naje muri Ice Kigali mwagira rajye kiyo arajye kiyo. Ariko condition ni mujvana nasigaye muhaye yose bumbe. Ako nje nagura kuki. Nje namwihembere. Nje nagura kuki. Muri kiyovu. Ikintu kizagiye ari kuri akuki ntago akuki ntiyahenda nk'uyu nguyu muhajiri kandi akuki yagusinyira imyaka myinshi muhajiri bwo ntihagire umuntu utekereza imyaka ibiri n'umwe n'igice ntibishoboka ntabwo umwe nawe usinzi ko urubuze gukunda gukoreka shampiyona zajya mu kwezi kwa gatandatu n'atandatu ahanini n'atandatu kugira ngo muhajiri aza kuyibona arasinya nk'ayo Ruvumbu yasinye atandatu niko ibintu bimeze Hakizimana aba bagabo bari abanyabwenge muhaje ashobora gukoreza umuntu uzogana na polisi cyangwa se na niyo kiyovu aho ngaho ati ariko kuki muri gushaka gusinyisha umuntu umwaka cyangwa ibiri uri kumva uyu mukinnyi muri kuvuga ngo mashaka bitego umunani hari igihe haza undi muntu uri kumva utari ku ruhande rumwe naho kaza kubwira ati umukinnyi ariko muri gusinyisha imyaka ibiri nibaze neza imundi mpamvu abanjaje mubanze mukamuka mutestinga y'amezi atandatu mukazamwongerera nyuma yandi atarataka akabwira ati ngiye umupira agatabwira ati ngiye w'umukinnyi wanjye umupira ndawizeye n'ubundi twashije amasezerano mu ikipe si uko batwirukanye ni mutaduha amezi atandatu muduhe amafaranga mu byo rero turajya mu yindi ubwo urwo gatego haje umuntu utazi ibyo ari byo ibyo atazi ibyo arimo agati y'umuntu mu kuki mu mwizera sizo kata se mu mpira w'amaguru mu Rwanda ubwo rero ni gutyo byifashe cyari umukinyinzi nge wagurishijwe yavuye muri APR ajya muri AS Kigali ndivuga yigeze no kwitsinda igitego avuga ati bavuga batagiye kujya hanze kigera yavuye mu kadimi ka APR bavuga ati mufatirana kandi nta hanze nta kipe nimwe iramuvugisha ikipe ziravuga ati bya bintu byakomeye nawe yaravuye waragiye kumuhamagara baramuhamagara ntabitabe ajya mu ikipe gutyo nikata umupira w'amaguru mu Rwanda aho zireze hanyuma rero nyuma yuko stade ya Kigali y'i Nyamirambo igomba kuba ivugururwa
amakipe hafi munani ahakirira bari abwiti rero muze twicare turebe icyo twakora ikipe irimo polisi AS Kigali Rayon na APE ugasiye no misanzwe ariho yakiri niko ni hiwayo barabwiye ati rero mushakana hano bakuje kugeza amajinga kibita gorira gasogi AS Kigali na Kiyovu azajya akirira kuri stade ya Bugesera AS Kigali na Kiyovu ngo ngabuze ikipe ya abuze ikipe ya Kicukiro ikipe ya Rayon Sport polisi APE ntago zirahitamo aho zizakirira gusa zahawe ma stade atatu stade ya Kicukiro na Girinka harimo stade mpuzamahanga ya Huye stade ya Nyagatare na stade ya Muhanga akipe izajya Muhanga polisi APE Rayon Sport zigomba gushaka aho zijya kwakira polisi ya Nyagatare reka da uzaza kubibona polisi akundi nita Nyagatare ijya ingoma ntabwo harimo ingoma ntirimo ahubwo yari kwigira ingoma ngoma wa makipe abiri etwari ahubwo wa makipe atatu etwari Rwamagana na Kirehe noneho hagi Muhanga haba babiri impfu bari Muhanga haba babiri aya dada we nazi ntabwo ari impfu dawe nazi si impfu dawe nazi hari gukina amacu nyinshi si n'umwe mu cyumweru nyina ariko bijyanye n'uko bijyanye impamvu uvuze ngo ntabwo ari impfube impamvu uvuze ngo nabiri kabwira impamvu uvuze ngo nabiri ni ikipe se ari mu matsindamo ni Muhanga na Dewinazi ntabwo zikina umunsi umwe ariko ikindi kiza gihari iyi imwe yakiriye muri no weekend indi iba yasohoka urumva ko ariko Dewinazi si impfube Dewinazi se gahunda ibifite ni nk'iyo AS Muhanga ibifite nimba AS Muhanga ifite gahunda yo kuzamuka igatsindwa na Dewinazi yari AS Muhanga ndayifana ariko igikora amakosa nkumva rwose irambabaje AS Muhanga nese wowe ufite gahunda yo kuzamuka utsinzwe n'ikipe ifite gahunda yo kugurisha abakinnyi perezida jean abitubwira atubwira ati impamvu dutsinda ikipe ya AS Muhanga ni iyi twebwe nyine tuba dushaka ko ba bakinnyi bavuga ngo baturusha umupira noneho batubona ngo babirukane mu kibuga twe tugurwe abakinnyi uko baba bashaka ubona icyo baba bashaka si benefice kwa benefice ugarara njyewe ikipe ya AS Muhanga ni urumva Muhanga harebye nicyo twatuma turavuga ingoma naho hare stade za tabu Nyagatare ku mugani hari imwe Nyagatare hari Sunrise ni butare ihuye hari imwe huye hari imwe mu VC urumva sagize ngo ku mugani ziramutse zigonganya mu kipe ubwo na kamena yakongera igakoresha kamena yese yakundira subwo kamena nakakoresha subwo reka nkubaze akujya gukoresha kamena ntawakoresha Kicukiro Kicukiro nta kigira kubera iki se ikibuga se nta nzu zihari enye nta facilities zihari nese kamena aho zirahari stade kamena ajya nta toilette zihari zirahari kamena nibutse ko zihari kandi menye ko IPRC Kigali imeze nk'aho ifunze nubwo badohoye ariko bakoramo imyitozo ariko imeze nk'aho ifunze rayoni iyo mu kanya yatanga imyitozo murayibona kabisa mu nzovu ubundi rayoni yakwiye ariko ntabwo byakunda nanjye mvuga ubundi yakoze nanjye mvuga ubundi yakwakiriye mu nzovu ariko ntibyakunda polisi nayo yakoze umwitozo hatari yakoreye aho bita kuriyenzi ajya guhita noneho habona abantu bazajya bajyayo ubusa ari Kigali yakorera hera polisi nyamara ari Kigali ajya mu nzovu polisi iri kuriyenzi rwose ntiri gucirika sibona kipe iri bujye mu nzovu akipe iri bujye mu nzovu rayon se yagukundi bakishyura iyo wa mugana nsere ko itekereza ibiciri sageze ikipe yo gukora imyitozo mu nzovu ni AS Kigali se sini yajye nese AS Kigali buzajya ikorera hehe izahitamo nyine ikibuga ubwo ngo kuriyenza agiye gukorera amakipe atatu Kiyovu agiye gukorera Kamonyi hajya niko ni Kamonyi pipiniyeri sibyo hajya gukora pipiniyeri hakoreye Kiyovu hakoreye na polisi mu nzove hari imwe abantu bakwigiriye mu nzove asa abakobwa babo ntibakora abakobwa mu nzove bo ntibakora ntabwo byapfa gukunda mu nzove abakobwa mu nzove si bakora imyitozo nabo nonde se ikibuga yakiguha ntabwo byashoboka nonde ntabwo ikibuga yakiguha nonde na Oscar ntabwo ikibuga bakiguha so ubwo ngayo nguko uko byifashe ubwo ntugutegeze tukamenya se polisi ya peri ndetse na reyo zizajya zizakirira hehe ubu ngo amakipe asigaye ni polisi aperi na reyo niyo mu ekipe atarahitamo
baha u stade ya Muhanga ya Huye ni ya Nyagatare. Nyagatare na muzazo. Nyagatare za Geopolis. Nyagatare za Geopolis. Uzabibona. Diaspora ije Muhanga. Aperi. Aperi tijihuye nk'ibisanzwe. Kwanza ubundi aperi za. Reka tujye mu mapenduzi ka. Ariko mbere ko tujye mu mapenduzi ka babwire ko RBC irabwira ngo rubyiruko musore nawe nkumi. Waburuzi ku rubyiruko rw'ibasiwe cyane na virusi itera sida. Muri iki gihe niyo mpamvu rw'u Rwanda rwiyemeje kwifatanya n'isi yose gutangiza ubukangurambaga bushingiye ku munsi mpuzamahanga wo kurwanya sida. Insanganyamatsiko igira iti rubyiruko tube ku isonga mu guhangana na sida. Ubwo rero menya ko ubuzima buzira sida ari ishema ryawe. Ubu ni ubutumwa bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC. RBC kabisa kugira ngo irinde sida kabisa ku rwego rwo hejuru unayirinde abandi. Niba waramaze kuyandura kora uko ushoboye irinda abandi ubundi ugenda unafata imiti neza inama z'abaganga. Twinage muri mapinduzi cup ku munsi w'ejo ikipe ya Simba mu gihe bari mu byishimo byo kubona umutoza akaje bakoresha ikipe ya kabiri nanone yitwa Murandeji banaga kimwe ako ikipe ya kabiri ikipe ubu ngo Murandeji bamaze kukwibwira mbese ntabwo se kuri Bugesera byagenze gutyo na Rayon. Simba rero ikubitwa kimwe na Murandeji ku busa azamu na Marindi banganya kimwe kimwe. Urumva Kenneth Muguna Mugambi umunyaka n'ikinira azamu niwe wabaye man of the match mu bihumbi desa by'amashiringi ya Tanzania. Ibihumbi desa by'amashiringi ya Tanzania ni byo ni nka 40 by'amanyarwanda. Saa yose aya naze muri reyo man of the match 40 hanyuma ako amafaranga amuhaye nayo nayo man of the match kandi afite agaciro hariya. The man of the match. Bakuka buke 100 desa z'amanyarwanda se ntabero ubwatsi. Banye bakinyi ba Murandeje buryo biramburaga. Ntabwo ari kubacika. Hangana ntabwo ari kubacika kabisa. Ubwo rero uyu munsi ntabwo barakina Chipukizi irakina na Mungo. Ubwo ni gahunda y'uyu munsi. Hanyuma Yanga ikina na KMK. Urababona kabisa. Ubita KMK ni muri Zanzibar. Ejo rero Jamhuri zakina na Azam. KFZ yakire Simba. Ubwo rero bakina umunsi wa kabiri wa mapinduzi. Hano match Yanga ku itariki eshatu guzi match za iharize. Yanga na Singida Big Stars Medical ariko iyi match nayo iraryoshye ya Yanga ari kuri mu tsinda rigoye. Yanga igiye guhura na KMK zitongerewe na Egri na Singida gutyo bimeze hariya mu gihugu cya Kenya cya Zanzibar. Hanyuma twinage muri shampiyona ya Kenya uyu munsi bari gukina umukino wa shampiyona rero uri gukina ku munsi wa karindwi. Sofapaka Atalanta match yamaze gutangira. Hanyuma Tusker FC na Vihiga Bullets. Hanyuma ikipe ya Ulinzi Stars yakira Mathare United. Bidiko United yakira Nzo ya Sugar saa 8. Kakamega Homeboys yakire Kariobangi Sharks. Gor Mahia na KCB saa 8. Police Kenya na Wazito saa 8:15. City Stars yakire AFC Leopards saa 8. Bandari FC yakire Posta Rangers ku isaha y'isaa 8 hariya kabisa igihugu cya Kenya. Ku rutonde ikipe ya Tusker yacyari ya mbere birumvikana hariya muri Kenya ifite amanota 15-15 ntayo iratakaza match yani bite. Nzo ya Sugar mu gihe itaratu ifite amanota 13 mu gihe Kakamega Homeboys ari ya gatatu n'amanota 14. Kakamega Homeboys ariko iri kwikamata nayo ntabwo ishaka kuko ifite imikino ine ifite amanota 10. KCB ifite amanota 9 mu gihe 6. Ulinzi ifite amanota 8 mu gihe 6. Post Rangers ifite amanota 8 mu gihe 5. Mu gihe ikipe ya Kariobangi Sharks ifite amanota 6 mu gihe 4. Uzinga FC Leopards iryamye umwanya wa 9 n'amanota 5 mu mikino 5 imaze gukina. Cyara amakipe rwose na. Ubwo bita Patrick Osimus Mucebe. Ari amakipe rwose ababaje. Ari amakipe arayo gukomezwa rwose. Rero ni gukira gifasha mu gihugu cya Kenya. Reka tujye muri cyane. Cyane abagande. Baganda bakomeje gukomeza kwitegura rwose nta kibazo na gito bafite. Ejo bahura na Sudani 2-2. Ariko nemerewe Uganda half time yari iri imbere. Uganda yuko kubona kuva na cyeri kurya kare. Muvugana yamaze gukora ibyayo. Ibyo bindi mukaza kuba mubikora nyuma.
ubwo rero ese burya Karim watambara burya kapiteni wa Milton Kalisa wa Vipers sinabwe ni agoma ko Milton Kalisa ko Milton Kalisa ko gasatike kameze nka kakuki akaraza umupira shamva Karim watambara na Ibrahim Orit akwisi ya Sudan twakinye naye ningi so cyari kapiteni zo nkibona ki nange ni abantu mwese mbibonera yisi ya Sudan twakinye naye kweri ningi twabuze muri cyane Karim watambara ako nako twari kujya muri cyane twanganyije nabo turi harimo n'aba professionnels gaho ni twinjije nta kitego kimwe mikino ibiri bo bateretsemo bibiri aba ngabo ko duhuye niba tubagira ibisiga nk'abaganda duhuye nabo none Karim watambara na Ibrahim Orit ne batsindiye Uganda Cranes mu gihe Mohamed Abdulrahman ndetse na Sidibe Kouwa ne batsindiye igihugu cya Sudan ne uko Uganda mu itsinda rya kabiri B kumwe na Democratic Republic of Congo DR kwa Senegal ndetse na Ivory Coast Uganda kuri nzira bamajemo na Fia Alliance ya Shaf Mandela Derek Ndahiro Geoffrey Waswa Hilal Mukundane Sirak Sintamo Karim Watambara Moses Waiswa Frank Sebufu Ibrahim Orit ndetse na Milton Kwesa wari kapiteni abana se ndirimbo ubu ngo barayimenyera Bandahiro barayimenye rero barayizira bamukundane hanyuma ikintu cyari zatunda bitari 13 z'uku kwezi kwa Yefeli ya kane mu Gashyantare muri Algeria Maroc n'ibitsi gikombe Maroke ni ikintu wabonye ko igihugu cya Maroke ngo cyashaka kugenda ngo direct barabwira bati ntabwo byemewe ejo bandikiye kafu Algeria bwati twebwe muraza indege iri private gute kandi aho muzakinira hari ibibuga by'indege zisanzwe hari ibibuga by'indege zisanzwe ku mugani ese si byo kimwe muri bande asaba barabo barabwira ati rero nshaka muzabwira barabo no barakorogana ako ni cyo nkundo ya mwara w'umugenzi ahita bwa ati uzabikore cyangwa uzarurere banditse ntibazaza so bwo rero gukigonda zifasha ara muri umukino ya shani kabisa bari kwitegura wabonye ko ya gahunda nakubwiraga ni uwo bita infante arashaka ko ibihugu bizajya ya indi ya stades ya stade cap vert yabaye igihugu cya mbere cyafashe stade kikayita fere cap vert ariko urumva ko yitwaye neza cap vert yahise ibirangiza nta makuru mbonye mu kanya kabisa tujye kwa cristiano ronaldo muri aziya ubije tuva muri Afrika tujya muri ntabwo twabwo bishoboka ni ngo amakuru yacu umukuru tuzadukora tugomba kuzatuvuga n'amakuru yo muri Aziya umusigaye n'umufana ukomeye cyane wari nkasi ukomeye cyane njye no ugize amahirwe nagize se yambara nk'ikipe mfana mu Rwanda oye muhako AS Muhanga neza bambara kimwe kamwe kwereke se hande mbikwereke rwose hano umuntu anyereje udufoto tubira ambwira ati ibintu wabigereranya gute urumva sanga nanjye koko nibyo ngaha nawe mbwira ibi bintu koko Cristiano yaje muri AS Muhanga ahubwo kabaye neza wa Dani Muhanga rwose Cristiano yaje muri AS Muhanga rero ubwo rero ukamenya ko ari gucyo gahunda zifashe Cristiano Ronaldo yerekana hariya rero mu mujyi wa Riyadh Cristiano Ronaldo rero n'umuryango we beretse umuryango mugari wa Al Nassr mu birori by'akataraboneka byabereye hariya mu mujyi wa Riyadh kuri stade ya Mulso eri abantu 25 abya muri press conference niyo yasinye no Cristiano Ronaldo kuri match Al Nassr yuko gukina Cristiano Ronaldo nta wari urimo wapi ariko bararirimbye biririmbiraga Ronaldo gusa bo nyine biririmbiraga Ronaldo byonyine ubwo rero Cristiano Serge Mbire aragiye tumuhebe cyangwa zagaruka waranga zagaruka kuko impamvu tuzagaruka nyikubwire se umutoza ni ukaso yarabwiye ati ibyo bintu byo kurirwa mumbwira Cristiano aritegeka se n'ese nimba titegeka Cristiano avuye gute Cristiano avuye gute muri Man United Cristiano avuye gute muri Man United nyine wowe mbwira nabi ni nde wabiteze ni Ten Hag none se si umutoza nyine none se ukeye ko barabara bo buze ubwatsi ku buryo Cristiano rega barabizi barabizi impact muri nyine kumugura kwabo barabizi kamaro kabyo byo birumvikana ariko ahubwo noneho niyo mpamvu rero ikipe rero n'ikindi kintu iriya kipe ni y'abantu ni y'abanyarabia saudi ni niyo abanga ara mutoza niyo kasa se wamuvuguruza tukubaka mvuga ngo tukamwirukana bakamwirukana ntabwo abana ntabwo wamuvuguruza kuko mutoza we yavuze ati kumva mutoza ni kaso yavuze ati ibyo bintu byo kumbwira ngo ni kaso ubona ko ngo ni kaso ikeneye Cristiano Ronaldo njye nifite Isaac wanjye ntarakira arese Maxime ari kurya benshi sibyo hari umusore witwa Munsi yageze muri Champions League yakinira matches z'ibikonyozi
Zichi se yagumye mu ngende ufuza ko yaguma hari hano no yashimye na asore zumpere ko kugubishimira kandi ira chipa rya abobosi be nundi bazaba Cristiano si umukinyi ne nyine Cristiano mu bihe bya yarakoze pe nta muntu tarayibonye ndabeshye ariko kino giye nimba ibihe bya twarayibonye twamaze kumubona twabonye uwari we nagende nagende hashoboye yamaze rero kuba none subaye neza se wabakinyi beza ko bavuye muri Spain ni tuvuga ngo bagaruke yerekanwa hari ya uyu ni tumukeneye mu yindi championnat yo ku mugabane w'Uburayi cyekanaje muri za Shakhtar Donetsk muri Shakhtar naho ni hagiye hari abana bizwa ba Mundrik nabonye bateye ubwo naba ntago yagiye naho nareke ko nareke nareke gutuma abantu bibaho Mundrik baragiye na baramusi nyine ni aho yabwo nibyo ngibyo nibyo ngibyo nibyo dushaka bagende bahurire bejoye ku mupira w'amaguru baheshwa abantu muri Arabia Saudite bishimye bavuga twabonye abakinnyi twabonye umupira w'amaguru byane bakamwimiza aha turagiye no haruna niyo nzima kabiri nzamu bakame kabiri dushyireho Daniel Alves nzamu turagiye no nde nzamu zo muri Afrika twajyanayo onyango yagisubira aho zikari byo onyango yabica nta n'igitego cyajyamo akubone ako kiza cy'abagana yiba ngo ubu ntiyabyibuye muganda muganda hora kubita mwitozo ntakajya yagoka mu kipe cy'igihugu ahubwo kwisuka ari byo bajye ugaruka akwisuka ari byo ahubwo bajyane mu ntuzo no muzamu wa Misri yajya na garasezera erishe nawe ah cyarita yari oya harageye ntuzo harageye onyango urakosha ku munyafrika kujya yibana nawe urimo agenda gasezera rero yasinye sere no imyaka 2 hari muri Arsenal ubwo rero cyatangiye gutunga mu gikombe cy'isi Ndizana yari mu kandi ko igihe ni ugasura yabona itike bishoboka cyane ko bakumvikana kabaterera iyo Champions League eh ahubwo umukinyi ugomba kujyayo nari mwibagiwe Eden Hazard namanuke kunda ye no ubwo ni warumise bise mbyibukira mbonye ifoto ye hano Eden Hazard reba hano uyu mukinyi najye muri najye muri Arabia Saudite najye yonyine Nese buruka sene mu kipe gihugu ngo twamwemerera. Kubera iki? Cristiano rero 2025 yari muri stade we n'umugore we n'abantu bwatsi. Umwana yita yisubirire muri Espagne we. Arasura muri Espagne. Ugoro Cristiano eba. Kabisa ni. Buracyane ikigaragaza ko n'uwo mwana agiye gukina umupira cyane. Kubera ko ubundi umwana impamvu atanamenyekana gatana kinaga umupira mwiza uryoshye. Yirwanaga na se. Yaryaga ibiryo se umukozi yatetse mama we yamwitaga umunsi ku munsi ubu noneho umuryango uri muri Aziya mama yicaye mukase mukase nako ubu ngubu umuryango uri muri Aziya sibyo noneho we ari muri Espagne ku mugabane w'u Burayi iki ubu noneho ugiye kuvuga ati ni ngiye ugiye kwimenya ubwo na Daniel ngo zane mpamagare gufashwe neza cyane gufatwe neza ariko nta gufatwa neza kurenza kubafashwe n'umubyeyi cyane So gukoresha cyangwa mu gutere ko nazabukina. Muri yese n'abakora abanyeri mu kawushi. Umuntu wongorera se muri abantu 2000 na. Imyaka 12 ugira nakano kako. Cyangwa se imyaka 12 ugira ukabona ukabona nta kibazo ufite. Ukabona ko ikibuga ngo kimenyere. Uramwana yaneye ubwo. Wano. No uburyo yinjiye muri stade. Wajyane bari bakiriye ku mugani. Uramwana ni Ariko umukinnyi w'umukawusha bakeneye mu kibuga ariko biba byiza umukawusha yakina defense nyakunda umukawusha umudefenseri ubwo rero ngayo nguko aya Cristiano Ronaldo ariko mbabwira nti inzoga siza abato by the way inzoga zo ntabwo ari iz'abato inzoga siza abato kubera ko arabwira ko niba uganira n'abantu bari munsi y'imyaka 18 babwira uti irinde inzoga ababyeyi ndetse n'abarezi babwira ngo inzoga ntirera hano niba uganira n'abacuruza inzoga cyangwa zigurisha ubwira ngo wigurisha inzoga bato hanyuma niba urengeje imyaka 18 ukaba unywa inzoga nyuma mu rugero kabisa kandi ukamenya ko hari amategeko n'amabwiriza biguhana kunywa inzoga uri munsi y'imyaka 18 byemewe mu Rwanda kubera ko inzoga kunywa inzoga ukiri muto bidindiza imikurire n'ubwonko kunywa inzoga ukiri muto bigabanya ubushobozi bwo gufata ibyemezo kumenya ko rero guha inzoga uri munsi y'imyaka 18 bihanwa n'itegeko ubwo rero babyeyi namwe barezi mugomba kureka utuntu duto dusunikira umwana mu kunywa inzoga kabisa kandi mukamenya ko kwita ku burere bw'abana bakamenya mukamenya ko ntawe ubasomyeho kuko namwe ntawe mwemerewe kubasomya nubwo mwababyaye hanyuma ukamenya ko gucuruza inzoga ku batarengeje imyaka 18 bihanwa n'itegeko guha inzoga abato rero baje kuzigura cyangwa abatarengeje imyaka 18 cyangwa kuzigurirwa naho baba batumwe cyangwa bari kumwe n'ababyeyi babo cyangwa se abantu bakomurusha rusange ni inshingano wowe uhabwa n'itegeko
hanyuma rero wikwitekereza imyaka y'umukiriya saba indangamuntu mbere kugira gute yo kugurisha inzoga bato utange utagwa mu cyaha cyo kugurisha inzoga utarenze imyaka 18 koroheye ngo hari amategeko rahana anabuza abantu bakuru guhana kugurisha inzoga umwana utarenze imyaka 18 hari itegeko ribuza abanyeshuri gukoresha no kunywa inzoga n'ibindi byose bagenge itabi n'ibindi byose byangiza ubuzima hari itegeko rihana abantu cyangwa se umuntu wese usindira cyangwa unywera agata indagaciro mu ruhame ibyo rero mugomba kubimenya ko bitemewe hanyuma mbere ko twinaga muri Premier League akusomaze tukayicamo reka banza baduhe ubutumwa bwa Matera Dodoma tugaruke mu kanya tujya muri Premier League tuze gusoreza kuri Canal Plus dufunika ikiganiro Matera Dodoma kabisa tugaruke mu kanya Kukubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba gura matera utavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa udusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm Matera nyarwanda Waruzi yuko kimwe cy'agatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afrika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma nyuma y'ubwo butumwa tujye muri English Premier League bakinaga ikipe ya Leicester itsindwa na Fulham itego kimwe ku busa Arsenal na Newcastle 0-0 amakipe ari mu bihe navuga ngo byiza bitewe n'aho ari ku rutonde rw'agateganyo rwa championnat Arsenal yawe abiri yatakaje umuntu yatakaje nanga yagiye abiri yatakaje ariko nubwo biri yatakaje bimwe champion igitangira ikipe Arsenal itangiye kugaragaza yuko ifite umuvuduko batangiye kwita inzovu bantu baravuga bati ikipe Arsenal niyo muko itsinzi Brighton mundi zimwe mu makipe bayitegaga hari harimo Brighton Hove Albion hari harimo ikipe ya Yani Newcastle yari maze gutsinda Tottenham imaze no gutsinda Liverpool imaze no gutsinda Liverpool imaze gutsindwa na Man City bari bavuga ati nira mu kitsinze Brighton Hove Albion igatsinda ikipe ya Newcastle igikombe zabigitswe kuba yanganyije ntaga ari akazi kabi yakoze ahubwo ikibazo cyo kwibazwa aba bakinnyi ki personnel ni haramuka batongiyemo bakinnyi ko twabonye nta squad ifite kuko ku mugoroba yabuze umuntu usimbura Gabriel Martinelli na Bukayo Saka kuko systeme bakinamo bari bamaze kumenya uko bafataga baro bagahita bajya bari babiri habuze akinyi babiri aza kubasimbura ino squad ya Arsenal ni tenere mukiti yongere biraza kuba ikibazo gikomeye kuzasunika mpaka kuri match kuzasunika kugeza mu akadabo navuga gutyo ntabwo bageza mu kwa gatatu ntabwo bageza mu kwa gatatu rwose batangiye kwiheba nk'umufana wa Arsenal Oya nk'umufana wa Arsenal ntago nakwiheba ariko nanone reka ngiye champion gitanya nabivuze nandi kumwe na wasiri ndumva kuri B+ navuze ati ngiyewe ikintu cya mbere mbona ki personnel yamukije muri Big 4 ntibizaba ari bibi kuko yabanje kubaza ku mwanya gato yavuye ku mwanya kwanza wa 10 era sibyo no kuza muri Conference League yego iyivamo irivuye muri Conference League irazijya muri Europa League izo muri eshanu za mbere iramutse muri Big Four ntibyari kuba bibi kandi uko abafana Arsenal benshi barimo batekereza abakinnyi byari gutegereza ibyo abafana bari gutekereza twe turi gutekereza ngo niyo yaza muri Big Four sava ariko abafana abakinnyi nina na n'umutoza mu bigaragara n'abakinnyi bavuga ko bashaka kugura nabo bagiye baganira bo biragaragara ko bafite target ya champion impamvu rero target ya champion ushobora gukunda ni iyi ngiyi Pep Guardiola amaze gutwara championnat eshatu zikurikiranye icyo ni icya mbere Pep Guardiola arimo atekereza cyane yifa Champions League kurusha gutekereza shampiyona kandi ikindi kintu izi shampiyona eshatu amaze gutwara batwayemo ebyiri ari kumwe na Arteta
Arteta ntarimo arakina ibyo Guardiola yamutoje. Ntashobora kuba yasitara ku kikombe akabenje kuva tuyagisitayeho kandi arimo arakora ibyo umutoza yamutoje. Icyo ni cyambere. Icya kabiri. Abakini bubwabo nibamaze kubona yuko nibageze ku munsi wa 10 n'umunani wa shampiyona. Nibamaze kubona yuko bishoboka ko bashobora kubishya igikombe bagitwara. Bijyanye nuko ikipe ya Manchester City iritwara, Liverpool ari meze neza umwaka washize iri iritwara, ikibazo cy'imvune ifite, Manchester United uburyo iri iritwara ndetse n'ikipe ya Chelsea uburyo iri iritwara. Ibyo bibazo ibyo byose bishobora gutuma ikipe ya Arsenal yatwara igikombe. Ku bakinnyi bafite intego yo kugira ngo batware iki gikombe biragaragara, ariko ku bafana bo barifuza ko yaza muri Big Four Sava bikaba bonus batwaye igikombe cya champion. Ari nako nsuhuza abantu tuba abantu tuba muri group imwe yitwa National Out Connect. National Out Connect ni ikipe haje umuhungu umupapa yitwa Chris Azimuhanga. Urabona mama ekipe y'abasaza menshi. We afata noneho ubwo urumva yahise ba National. Baba afata intoranwa nziza zo mwize ekipe. Zo izo ekipe z'abasaza zihari Morning Star, Magique, Ejo Eventi, Leon Zidmanshi, arazifata zose agenda kuramo noneho abeza. Aba yise National Odd Connect. Okay. Aba bose rero ko tubasuza afite n'umukino ku itariki 14 Karere ka Rutsiro bazajya gukina yo mukino rwose, reka tunabasuhuze ndabizi neza ko badukurikiye. Muzee Chris Fondateur kabisa tumubwiye ati kudesha yari afite Aaron Ramsdale Mizam, Ben White kuri kabiri, William Saliba ndetse na Gabriel Magalhaes bari muri Ajax Central. Hakaza uwitwa Alexandre Zinchenko yari kuri gatatu rwose avuga ati bimeze bite. Hanyuma Odegaard, Martin Odegaard yari ahabaye. Hakaza Thomas Partey, Granit Xhaka, Bukayo Saka, Eddie Nketiah ndetse na Gabriel Martinelli. Goro kamenya ko yari muri sisteme ya 4-3-3 ariko byaje kurangira ikipe Newcastle bitire nako turi kuri forme tazana imibare myinshi. Hanyuma ikipe ya Everton yatsinwaga na Brighton kabisa ibitego 4 kuri kimwe, mu gihe ikipe ya Manchester United yanyagiraga AFC Bournemouth ibitego 3 ku busa. Ahubwo itetse tsinda Manchester United rero kuri twe. Yarambwiye ni kubita hejuru ya 2 itetsemo 3. Manchester United yagomba gukubitwa n'inkoni idatsindira mu kino. Urumva bani bari Casemiro, Marcus Rashford na Luke Shaw abangaho biziko rero bari guhatana n'igihembo cy'umukinnyi witwa neza mu kwa 12. Icyo ni cya Casemiro. Urumva nibo baje ko bigaragaza. Hagati ya Casemiro na Marcus Rashford. De Gea mizamu hakaza Aaron Bisaka kuri kabiri, Luke Shaw kuri gatatu, Lindelof, Victor Nelson Lindelof ndetse na Harry Maguire bari muri Central. Casemiro, Christian Eriksen hagati mu kibuga. Mbere hari Donny van de Beek, hanyuma uruhande rw'agacaho Marcos Rashford, urundi Bruno Fernandes, Anthony Martial agakina kuri attaque. Ubwo ni gushyira byifashe kugeza amagingo rero ubwo Man U nabwo kiri kuri forume nkenye kubera ko bimaze guhura n'amakipe nabo ngo mato mato ikubita ikubita. Hanyuma umunsi ikipe ya Southampton na cyane Nottingham Forest 3:33, Leeds United yakira ikipe ya West Ham, ubwo ni urutonde kuri rumeze abantu bari barureba. Hanyuma ikipe ya Aston Villa na Wolves 4:00, Crystal Palace na Tottenham 4:00. Ku munsi w'ejo Chelsea na Man City match tuzagira mu munsi w'amasaha yo kwiganira ku munsi w'ejo. Izaba yakira rero Chelsea yakira Man City 4:00 zuzuye. Ubwo rero nawe kuzareba ese Man City irakubita ibangura iti 39 cyangwa Chelsea utunotiraza kutwisengerera. Manchester United yamaze kubijya muri Big Four ku rutonde rwa shampiyona. Serije hagati ya Arsenal n'ikipe Manchester City harimo amanota 8. Hagati yayo na Newcastle harimo 9. Ariko Newcastle ifite imikino myinshi, ifite umukino umwe in advance. Manchester United na Arsenal na Chelsea na Manchester United ifite 5, imikino 17 iranganya imikino na Arsenal. Ariko difference kwa manota ngahe? I Manchester United ni ikipe personali na manota 9. Ikaba hagati yayo na Spurs ari manota 18. Ubwo rero gutyo barazifashe. Twinagamo ni NBA imbere yuko twitahira. Mu mikino ya NBA yarangiye mu gitondo cy'uyu wa gatatu, ikipe ya Milwaukee Bucks yatsinze Washington Wizards amanota 123-113. Giannis Antetokounmpo wa Milwaukee Bucks atsinda amanota 55, atanga imipira 7 y'amanota, akora rebound 10, muramubona kabisa, akora na steal 2. Hanyuma rero indi mikino uko yagenze, ikipe Oklahoma City Thunder yatsinze Boston Celtics 115-117. Boston yagayitse tension. Urumva izi statistique za Giannis. Hanyuma Utah Jazz nayo yatsindwaga na Sacramento Kings 117-115.
nuko bimeze kabisa muri kanari kuri sabonye ko igikombe cya chan kizaca kuri kanari kanari principal rimwe na kabiri ubwo no muzakurikira imikino ya acani kabisa ubwo reka tubashimire Serge wakoze yego nakoze cyane ashimira abantu bose barudukurikiye muri sport zone ya gatatu ubwo nako munsi wejo muri sport zone kumenya ko saa 3 ugomba kuba habaye kugira ari bibagezweho muri ayo masaha hanyuma ariko twe tubabwire ngo bye bye kandi dushimire na Pasinyo ariko ngo bw'ivyuma twe tuzagaruka ku munsi wejo kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba gura matera utavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matelas Rwanda Farm, matera nyarwanda.